Turi buganire ku ndirimbo yitwa "Ndyamye mu mahoro". Hari indirimbo yitwa "Uru rugamba ni Yesu uruyoboye". Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ndabona ikiganza cyandika amagambo meza. Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ndabona ikiganza cyandika neza. Ndabona ikiganza cyandika amagambo meza. Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Njyana izo ndirimbo, numvaga nshaka Masitora, nsanga bakorana. Ndabyibuka, indirimbo yakozeho bwa mbere nkumva irandyoheye, ndavuga ati: "Niyo Masitora atagira izindi akora." Yabanjirije ku ndirimbo yitwa "Akira ishimwe ry'uko turi amahoro". Akira ishimwe, akira ishimwe, Mucunguzi. Ndyamye mu mahoro, niyoroshe imbabazi, urukundo rwe nirwo rumose, ukuboko kw'ibumoso kuranseguye, ukw'iburyo kurafashe, mbese n'iki nabasha kuba? Hari indirimbo yitwa "Yakobo yari yaratunaniye". Twari tumaze kuyiririmba muri studio ebyiri, ntabwo ndi buzivuge. Iratunanira pe, tudesida kuyisupurima kuri album. Hanyuma tujya turi kwa Leopold, arayaranje, umva twumva neza birenze n'ibyo twatekerezaga. Nongeye kugusabira umugisha kuko iriya ndirimbo abantu yafashije. Twari twarangije kuyisupurima kuko twayikoze muri studio ya mbere, dutanga amafaranga, twumva wapi, biranze, tuyijyana mu ya kabiri, wapi, twumva biranze. Finally Leopold aradufasha. Turabashimiye cyane, inshuti bakunzi ba Source of Joy Studio. Ni studio yo kwa Leopold, ni nako benshi mwari mubizi, ni nako kandi biri, ntabwo mwibeshya, ariko kandi niryo zina rya studio, bivuga ngo isoko y'ibyishimo. Abavomeye hano bahakura ibyishimo. Twatangiye urugendo rero muri no studio rwo kugenda tureba ibihangano byakorewe hano, cyane bya bindi byagiye bakora ku mutima, bikabagwa neza, abatari bakijwe bagakizwa, abari bacitse intege bakongera bagasubiramo imbaraga, ariko kandi dukomeza urugendo rujya mu ijuru nk'abantu bagana Isiyoni, mu gihugu cyo mu ijuru. Uyu munsi turi kumwe n'abashyitsi, ariko kandi si n'abashyitsi cyane, ushaka uri busange ubazi cyangwa se bwa mbere babonye ko si abashyitsi hano muri no studio. Ni Korali Jehovah Jireh, muyikunda muri benshi. Tugiye kuganira rero, ariko mbere ko tuganira tugiye kubanza dusenga Imana, kuko twashyize imbere Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mbere na mbere Imana. Reka nsabe uyu mubyeyi, mbere ko tuza kwibwirana tukanamenyana, abanza dufashe mu gusenga, abasengera kugira ngo namwe mugire umugisha muri iki kiganiro cyacu. Badufashe gusenga Imana. Mana yacu, turagushimiye, tugushimiye kujya neza kwawe, tugushimiye kurinda kwawe kwiza. Wagize neza, wabanye natwe uyu munsi wa none, waturinze, utwitaho, turindira ubugingo n'imibiri. Turagushimiye cyane kuko tugejeje muri aya masaha ducitse, n'uhabwa icyubahiro. Duciye bugufi imbere yawe kugira ngo tubabarire ibyaha n'ibicumuro, twezereze ubugingo, tugaragare imbere y'amaso yawe dukiranutse. Uyu mwanya turi imbere yawe, turakunyinze kugira ngo wubakire kubana natwe. Uyu mwanya tugiye kugiraho ikiganiro, uyu mwanya tugiye kugiraho kuririmba, turakwinginze cyane kugira ngo ubane natwe. Umwuka Wera w'Imana aganze kandi ategeke, ntabwo ari twebwe, ahubwo Umwuka Wera akore imirimo n'ibitangaza ku bantu bazumva bose iki kiganiro tugiye gukora. Mwami Imana yacu, bizagire impinduka mu mitima yabo. Turakwinginze cyane kugira ngo ube mu ruhande rwacu, utwiteho rwose kandi uturambure amaboko yawe. Urakoze kubana natwe kandi ukatwitaho, mu izina rya Yesu. Amen. Arakoze cyane kudufasha mu buryo bwo gusenga Imana, kandi namwe abasabira umugisha. Ni byiza ko rero tuganira tuziranye. Ngewe maze kugenda mumenyera, nitwa Emmanuel Ntakirutimana, nkaba nkiri umusore, ariko njya mbivuga, hari igihe nda uzaba iki kiganiro mu yindi myaka iri imbere ntakiri umusore, ubwo nabyo turabiteganya. Reka nawe turi kumwe rero, duhere hano batwibwira. Nongeyeho ko ndi umusore, ubwo nawe mwongereho niba mwubatse cyangwa se mukiri ingaragu. Mwakwibwira n'abadukurikiye. Haleluya. Amen. Amazina yanjye nitwa Ndungutse James. Ndubatse, mfite umudamu, Imana yampaye n'umugisha, mfite n'abana batatu. Amen. Imana ibaha umugisha. Mwakoze cyane. Murakoze, nitwa Olive Tuyisenge, nanjye ndi umudamu, mfite umugabo n'abana batatu. Yesu aduhana umugisha. Amen. Hasa ni forme. Reka twumve Aloys. Yesu ashimwe. Amen. Impamvu nsetse ni uko nanjye mfite abana batatu, twese ni batatu. Nitwa Bikorimana Aloys, ndi umugabo nk'uko maze kubivuga, mfite umugore umwe n'abana batatu. Imana ibaha umugisha. Imana ishimwe cyane, byikoze nta wari uzi, ntabwo mwagendeye ku bana kugira ngo muze kuganira. Ariko byikoze, Imana yatanze umugisha. Ariko kandi nawe utarabona abana ugire kwizera, hari Imana itanga abana. Aloys we hari igihe muzaganira kumva ubuhamya bwe ko Imana yamuhaye abana haciye igihe kirekire. Tujya kuganira ku ndirimbo zakorewe muri ino studio yo kwa Leopold, muri Source of Joy Studio. Ni indirimbo nyinshi za Korali Jehovah Jireh, ariko uyu munsi twashatse gufatamo indirimbo eshatu kugira ngo tuze tuganiraho, turebe amateka yazo, twongere tuzuze, zongere zibafashe nanone kandi bundi bushyashya. Turi buganire ku ndirimbo yitwa Ndyamye mu mahoro, hari indirimbo yitwa Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, uru rugamba ni Yesu uruyoboye tuzanesha aha. N'indi rero iherutse gusohoka vuba, ni indirimbo inshyashya kandi mugikomeza kumva, n'utarayumva kandi uzajya ku rubuga rwa Jehovah Jireh, wandikeho Jehovah Jireh Choir uzahita uyibona, yitwa Ariho, is still alive, aracyariho kandi azakomeza kubaho, Yesu ariho. Rero izo ndirimbo turi buganireho. Mbere na mbere, kugira ngo dushyire abantu muri mood neza, bumve ko ariko ari Jehovah Jireh, tubaye tunaririmbeho. Twe gutangira mu kubaza, tujye tuganire, duhere kuri Urugamba ni Yesu uruyoboye, turirimbe, abantu bajye muri mood, bumve ko ariko ari Jehovah Jireh turi kumwe. Amen. Nubwo atari abaririmbyi bose. Murwanyi we wicika intege, urugamba rugiye kurangira, rurarangiye, wicika intege, murwanyi we wicika intege, urugamba rugiye kurangira, rurarangiye, wicika intege. Koko ingabo za Satani ni nyinshi, murwanyi we, izo ndurumva n'urwo rusaku iby'umwanzi uhiga. Ubwa mbere wararwanye urananirwa usubira inyuma, ubundi urwanya ugukubira intwaro yawe, murwanyi we. Nibyo koko. Koko ingabo za Satani ni nyinshi, murwanyi we, izo ndurumva urwo rusaku iby'umwanzi uhiga. Ubwa mbere wararwanye urananirwa usubira inyuma, ubundi urwanya ugukubira intwaro yawe, murwanyi we. Umva uko ijambo rivuze. Haleluya. Izo nduru n'urwo rusaku n'ibikanyisho gusa, ntacyo waba. Subirayo, subira ku rugamba wongere urwane, subira ku rugamba wongere urwane, murwanyi we, we gutinya, wigira ubwoba, uru rugamba ni Yesu uruyoboye tuzanesha. We gutinya. We gutinya, wigira ubwoba, uru Turambiwe ntacyo tuguha, urwana intambara ukica imigambi icakura mwami tudahari. Yesu we, uru rugamba ni wowe uruyoboye, tuzanesha. Wa mwanzi waturwanije hambere tukamunesha, twari kumwe n'Imana yacu turamunesha. N'ubu arategura intambara, mwe kwirara, mwe kwibwira ko urugamba rwarangiye, ategeye imbere mwubake mufite inkota, ariko mufite inkuru nziza murwaniwe ya nyenyeri yatuyoboye bwa mbere, iragarutse mu rwanyi. Haguruka, ndabona ikiganza cyandika amagambo meza. Haleluya. Urugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ya nyenyeri, ya nyenyeri yatuyoboye bwa mbere, iragarutse mu rwanyi. Haguruka, ndabona ikiganza cyandika amagambo meza. Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ayiwe, ndabona ikiganza cyiza cyandika, ndabona ikiganza cyandika amagambo meza. Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ayiwe, ndabona ikiganza cyandika neza, ndabona ikiganza cyandika amagambo meza. Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ndabona ikiganza cyandika neza, ndabona ikiganza cyandika amagambo meza. Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ndabona ikiganza cyandika neza, ndabona ikiganza cyandika amagambo meza. Uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ndabona ikiganza. Oh, hallelujah. Mana ishimwe cyane, Mana ishimwe cyane. Hari ahantu muririmbye Imana ishimwe. ngo tujya turaryama tugakanguka, imwe ku gitero cya kabiri cya gatatu. Kuri roho. Kuri rofure. Aho kandi mugasubiremo gatoya, mugasubiremo gatoya. Tubona turyama, tubona turyama tugakanguka, mwami wacu ntacyo dutanga. Tubona tugenda tukagaruka, mwami we ntacyo tuguha. Urwana intambara ukica imigambi icakura mwami tudahari. Yesu we, uru rugamba ni wowe uruyoboye, tuzanesha. Mana ishimwe cyane. Ngeze aha ngaha nibutse ubuhamya bw'umugabo umwe, murabizi dukunda tujya twayura twese. Yarazindutse mu gitondo yayuye umunwa ngo akongera gusubirana, yayuye umunwa ngo akongera gusubirana, bisaba ko bamujyana kwa muganga bakora operasiyo kugira ngo iminwa yongere isubirane. Aguma umunwa umwe hejuru undi uri hasi. Nawe reba imyaka ufite, urebe imyaka wayuye, urebe igihe wayuyemo ariko bikunda, urebe igihe uhumiriza ukongera ugakanura. Ni ibintu byinshi Imana idukorera, ntitubihe uburemere, ariko Imana iradutabara. Imana ishimwe. Ariko kandi no ku rugamba rundi waba uriho, urugamba ni Yesu uruyoboye kandi tuzanesha. Ushobora kuba uri ku rugamba rwo kutabyara, ushobora kuba uri ku rugamba rumeze gute na gute. Uyu Aloys, ariko yari ibaye imyaka ingahe Aloys? Ine. Imyaka 4. Yabyaye kuwa gatanu. Ngo abyaye ku mwaka wa 5, none ugize abana 3. Ubwo urumva ko rero ntaho nawe itagukura, nawe yakugirira neza. Imana ishimwe cyane. Reka twe gutinda mu by'ubuhamya, tugaruke kuri zino ndirimbo zakorewe muri ino studio yo kwa Leopold. Ubundi mbere Leopold mwamenye muti? Muduheho gatoya. Murakoze cyane. Nk'uko nabibabwiye, nitwa Bikorimana Aloys. Leopold ni inshuti yanjye. Kabona dirigeant. Ndi dirigeant wa Chorale Jehovah Jireh. Yego. Ko imyaka igiye kuba 10 niba itaruzuye. Uyidirija? Ndi dirigeant wa Chorale Jehovah Jireh. Na n'ubu kandi ndakomeje, Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma Leopold ni inshuti yanjye, ni umuvandimwe. Twamenyanye nyine, twamenyaniye muri studio adukorera indirimbo. Muri 2013. Icyo gihe ntago yari ataratangira kwikorera, yakoreraga umugabo witwa Mastora. Hanyuma tugiye gukora alubumu ya kabiri. Alubumu ya kabiri yitwa Uwiteka Niwe Mana. Amen. Indirimbo rero nyinshi kuri iriya alubumu zigeze kuri 7 ni Leopold wadufashije kuzaranja, kuzicuranga. Rwose Imana imuhe umugisha. Nicyo gihe namenyanye na Leopold ndetse na bagenzi banjye, ndumva ariho twamenyanye kuko twajyanye kuririmba izo ndirimbo. Muri 2013 niho twamenyanye, tumenyanira muri studio. Ubwo iyo ndirimbo ya mbere yahereyeho Leopold, indirimbo ya mbere wahereyeho ubakorera ni iyihe? Bo, harimo ni nyinshi, ariko izo nibukamo hari iyo yitwa Ryamye mu mahoro, yitwa Yakobo. Bo Ni nyinshi. Ni nyinshi, ariko ngira ngo harimo zimwe twibuka cyane. Iyo Ndyamye mu mahoro turi buze no kuririmba, nta kibazo. Reka ngufashe, ndabyibuka cyane. Hari ntabwo nari muzi, ntabwo yari umuproducer uzwi, ariko njyana izo ndirimbo numvaga nshaka Masitora, nsanga bakorana. Ndabyibuka indirimbo yakozeho bwa mbere nkumva irandyoheye, ndavuga ati niyo Masitora atagira izindi akora, yabanjirije ku ndirimbo yitwa Akira Ishimwe ry'uko turi amahoro. Akira ishimwe, akira ishimwe mucunguzi. Tumaze umwaka wose tutarepeta. Ya, birumvikana, ariko ntacyo bitwaye. Akira ishimwe, urumva ko yanatangiriye ku ndirimbo y'amashimwe. None guhitamo Leopold, mbere ko yenda ngaruka kuri mateka y'izi ndirimbo, uburyo muzihimbamo, nabyo bikarazamo gatoya, ntacyo bitwaye, ariko ko hari aba producer benshi, hari indirimbo nyinshi maze gukorera hano, hari abandi ba producer benshi, niki cyabasunitse kumva ariwe mugirira icyizere cyo kuba mwakorana nawe? Ubwo ndacyakubaza wenda nkadirija abana nabo, ndaza kugira ibyo nza kubabaza. Urakoze cyane. Nk'uko natangiye mbivuga, Leopold namumenye kubera Masitora. Wumva Masitora niwe wadukoreye alubumu yose ya mbere, iriya iriho indirimbo yitwa Gumamo. Hanyuma tugenda n'ubundi tumukurikiye ngo dukorere iya kabiri. Icyo gihe dusanga afite clientèle nyinshi yari yarifashishije Leopold kugira ngo amufashe. Nibwo namumenye nyine. Leopold rero akoze kuri alubumu yacu ya kabiri, twumva biraryoshye cyane, twumva bikoze neza. Hari indirimbo yagiye akora, nk'uko yabivuze, nyinshi azikora neza cyane, twumva biraryoshye. Byatumye na alubumu ya gatatu tumuha indirimbo zigera kuri 5, nazo arazikora, arongera azikora neza, twumva biraturyoheye. Kuri alubumu ya kane noneho tumuha nyinshi cyane, niho yakoze nyinshi kubera uburyo twari tumaze kumva ibintu bye bisoundinga neza. Hari ukuntu umuntu akora mizike kabisa ukumva iri bien arrangé ukuntu, ukumva iraryoshye mu matwi, ukumva kandi ni gospel, ukumva iranyuza abantu. Niyo mpamvu rero twakomeje gukurikirana Leopold na n'uyu munsi n'ejo bundi yadukoreye indi nyuma ya alubumu ya kane. Yadukoreye izindi ebyiri, indirimbo irangiza umwaka n'iriya ariho, kandi twiteguye no gukorana izindi nyinshi kuko Leopold akora neza. Amen. Ikindi wenda, mu gukora kwe agira gahunda. Hari ukuntu umuntu ashobora gukora neza ariko akabatesha igihe, ntagire gahunda, ibintu bye bigahora biri vague, ariko agira gahunda pe cyane. Gahunda ye ni gahunda, yagiye adufasha muri byinshi. Imana imuhe umugisha. Leopold, tugusaba umugisha, kandi n'ikimenyimenyi tuzakomeza dukorane. Yego, aha reka noneho mbaze muvandimwe, aya ni James. Yego. James, muza muri studio gukoresha indirimbo, hari uko mwatekerezaga indirimbo izasohoka imeze nk'abaririmbyi? Ntibisaba kuba ari dirija cyangwa perezida, byanze bikunze mwinjira muri studio uvuga uti indirimbo ahari izamenyekana gutya, izasohoka imeze gutya. Expectations mwari mufite, uko mwatekerezaga muyizanye n'undi akayikora irangiye, niko mwabisanze? Icyifuzo cyanyu cyarubahirijwe? Donc uko wumvaga wifuza iyo ndirimbo uzayibona, ni nako nawe wabibonye, cyangwa hari aho yabatengushye gake gake? Ya, urakoze cyane. Ngira ngo dirije amaze kuvuga yuko yakoze ahereye kuri alubumu ya kabiri yitwa Uwiteka Niwe Mana. Urumva ko twari twagiye dukurikira umuproducer wa mbere, ko yari yakoze iya mbere ikaba nziza. Hanyuma rero muri ubwo buryo bwo kuba yari afite akazi kenshi ataboneka, hari Leopold. Ndumva twese nibwo twamenyanye muri 2013, twazimuhaye ngo zidukorere. Buriya yaranadufashe cyane kuko producer Masitora ntabwo yabonekaga cyane, ariko Leopold ajyaho arakora neza cyane. Yarayikoze ahubwo birenga uko twabitekerezaga. Byatumye indirimbo yakoze muri icyo gihe zimwe ugenda zizi nazifashe no mu mutwe. Yahereye kuri ya ndirimbo yitwa Ishimwe, arayikora, ayikora neza cyane. Akora indi ndirimbo yitwa Yakobo. Yakobo nayo ayikora neza. Buriya umuziki wayo urandyohera, niyo numvise umuziki wayo wonyine ntaririmba Kujyana ndafashwa byonyine. Muri memu yera. Indi ndirimbo yakoze ni iyitwa Ndyamye mu Mahoro. Nayo bavuze ko tuza kuririmba. Yayikoze neza, ifite umuziki mwiza, twumva arimo arazamura nyine amavuta. Hari umuziki nawe ushobora gutuma ujya kuririmba ukumva n'ibihe byiza biraza rwose. Adukora n'indirimbo yitwa Bwana wa Majeshi. Izo ndirimbo nizo yakoze kuri alubumu ya kabiri, ziba nziza cyane. Urumva ko yabikoze, urumva yabikoze neza cyane. Yego. Urakoze. Yenda mufashije mukompresa, ahise anyibutsa akantu. Imana iguhe umugisha. Hari indirimbo yitwa Yakobo yari yaratunaniye, twari tumaze kuyiririmba muri studio ebyiri, ntabwo ndi buzivuge. Iratunanira pe, tudesida kuyisupurima kuri alubumu. Hanyuma tujya turi kwa Leopold, arayaranje, umva twumva neza birenze n'ibyo twatekerezaga. Nongeye kugusabira umugisha kuko iriya ndirimbo abantu yafashije, twari twarangije kuyisupurima kuko twayikoze muri studio ya mbere, dutanga amafaranga, twumva wapi biranze, tuyijyana mu ya kabiri wapi, twumva biranze, finally Leopold aradufasha. Hari ikindi kintu yihariye, ntabwo muzana indirimbo ngayikore nk'uko nguko muyizanye. Niyumva hari ibitagenda, abafasha kuyaranja, akabafasha kubishyira ku murongo neza, ukumva rwose bisohokanye ikarita. Imana imuhe umugisha. Umva, ashyiramo n'ubujyanama. None Leopold, niba indirimbo barikoresheje ahantu hamwe habiri bikaba ikibazo, yagera iwawe igakunda, ibanga ukoresha ni irihe? Ni irihe banga riri muri ibyo bintu kugira ngo n'abandi bamugane bari banga tugendane? Ngira ngo hari ibanga ryo umuntu ashobora kuvuga uko yabyumvaga, ariko numva nta bidasanzwe. Ni uko indirimbo niba umuntu ayizanye urabyumva nyine, umuntu arayumva akumva injyana, akumva amagambo. Ngira ngo hari na cya kindi cy'uko tuba turi mu rusengero cyane, kuba umuntu asanzwe azi indirimbo za korali, ngira ngo hari nacyo kirabidufashamo, kuba umuntu azi ko korali iririmba, azi indirimbo ukuntu iba igomba kuba ihimbitse, ukuntu injyana iba igiyemo, ibyo byose umuntu akabitekerezaho kandi ntabirekere iyo njye, ahubwo akabyapurika nyine muri iyo ndirimbo. Numva icyo nacyo kidufashamo mu gutuma iyo ndirimbo igenda neza. Okay, nagize ngo hari ukuntu ujya usenga ukerekwa, Imana ikakubwira No gusenga biri. Okay. No gusenga Imana ikagushyigikira. Okay. Nagira ngo numve ko iyo ntwari yo gusenga nayo igira. Ariko nsanzwe uyigira. Imana ishimwe cyane. Rero mama, ngiye kukubaza rero, ariko ikintu ngiye kukubaza, iyi ndirimbo ifite ubutumwa numva bujyanye n'ino minsi, nanze ko tuyirengaho tutabivuzeho. Iyi ngo urugamba ni Yesu uruyoboye kandi tuzanesha, tuyiririmbye muri COVID-19. Gira abantu ubutumwa kuri ino ndirimbo. Hari abantu bafite ubwoba ngo ejo turapfuye, ngo turashize, ngo bazazana inkingo ngo baturangize. Hari abantu bahahamutse hanze ahangaha. Gira ubutumwa ubaha bigendanye n'ino ndirimbo, twe kuyivaho gutyo gusa tudasigiye ubutumwa abantu bafite ubwoba ntihahamuka, kandi koko Yesu ari we uyoboye urugamba. Ya, nk'uko twabiririmbye tuvuga ngo uru rugamba ni Yesu uruyoboye, tuzanesha. Ntabwo dukwiye kwishingikiriza cyangwa kureba ku biboneka, ku byo tubona biduteye ubwoba cyangwa biduhagaritse imitima, ahubwo dukwiye kwiringira Imana, tukegera Imana cyane, tukamenya icyo Imana ibivugaho, tukamenya niba izabana natwe, izaduha uburinzi, ariko uburinzi bwo izabuduha. Uko byagenda kose, nta kigira intangiriro ngo ntikigire n'iherezo. Uko byagenda kose izarangira. Gusa icyo nabwira abantu ni ukuba hafi y'Imana cyane, tugakomeza tugakiranuka, n'uwataha agataha yejejwe. Ariko umuntu wahimbye ino ndirimbo byari bimeze biti? Yari mu ihe situation? Nimushaka ntavuge ngo ni runaka, ariko nta kirimo muzi amateka y'uko byari bimeze, mutubwire. Dirija, iyi ndirimbo ifite aya mateka mu by'ukuri koko? Rero uriya muntu ukuntu bimeze, ntabwo mbizi, ariko hari umuntu watubwiye ngo kuramya Imana ngo ni ukugenda ukagera ku mutima w'Imana, ugafata ibiriyo ukabizanira abantu, ukabitanga. Uyu muntu yari ari muri uyu mwuka. Gusa biragaragara ko ari ubutumwa bwari bukwiriye Abanyarwanda cyangwa se abantu muri rusange, kuko iki cyorezo kiri mu isi yose. Yesu yashaka kutubwira ko urugamba ruyoboye, nyamara buriya yaratubwiye ngo ntitugire ubwoba. Hari igihe tujya gushakishiriza hirya no hino, ariko buriya yaratubwiye ati: "Nimugire ubwoba, ni ngewe uruyoboye, ni ngewe uruyoboye." Amen. Rero uwo muhimbyi, Imana imuha umugisha, ndumva yakoze ku by'Imana, arabituzanira, ndumva ari wo mwuka yari arimo. Imana imuha umugisha. Si na ngombwa ko tumenya ngo ni runaka. Oya, Imana ibahe umugisha, murakoze cyane. Reka hari indi bakomeje kuririmba ngo "Ndyamye mu mahoro", kuko numva byose biryoshera urugamba, ni Yesu uruyoboye, bigatuma niryamira mu mahoro, singira ubwoba. Nimwituririmbire nkirose imbabazi. Yego. Mfite ijambo ryo kuvuga, mfite icyo mvuga kuri Yesu, mfite icyo mushima. Yesu wanjye ni umugabo. Imana ishimwe kuko nanjye nahawe kumumenya. Imana ishimwe, Imana ishimwe kuko nanjye nahawe kumumenya. Imana ishimwe kuko nanjye nahawe kumumenya. Imana ishimwe kuko nanjye nahawe kumumenya. Njyamye mu mahoro, niyoroshe imbabazi, urukundo rwe nirwo rumose, ukuboko kw'ibumoso kuranseguye, ukw'iburyo kuramfashe. Mbese n'iki nabasha kuba? Haleluya. Umugisha utanga, mwami wanjye, niwongera umubabaro. Abakumenye bafite amahirwe, no ku busimbubi bazakomera. Umugisha utanga, Umugisha utanga, mwami wanjye, niwongera umubabaro. Abakumenye bafite amahirwe, no ku munsi mubi bazakomera. Njyamye mu mahoro, Njyamye mu mahoro, niyoroshe imbabazi, urukundo rwe nirwo rumose, ukuboko kw'ibumoso kuraseguye, ukw'iburyo kuramfashe. Mbese n'iki nabasha kuba? Mbese n'iki nabasha kuba? Mbese n'iki nabasha kuba? Ndyamye mu mahoro, Niyoroshe imbabazi, urukundo rwe nirwo rumose, ukuboko kw'ibumoso kuraseguye, ukw'iburyo kurafashe. Mbese n'iki nabasha kuba? Mana ishimwe cyane. Nawe ubwawe wumve ko uryamye mu mahoro, ariko kandi ntabwo waryama mu mahoro utarakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe. Wari ubizi? Impamvu ubura amahoro, impamvu ubura ibitotsi, ukumva uguwe nabi kandi iyo ufite n'ubutunzi, harabura Yesu Kirisito. Niwakira Yesu Kirisito uziryamira mu mahoro. Ngiryo banga rero ryo kuryama mu mahoro. Imana ishimwe cyane. Indirimbo nayo urumva ko byanze bikunze umuhimbyi wayihimbye hari ibihe yari arimo, mwaba mubizi. Ntabwo nifuza ko twari tunyura hano abantu hano bafite amatsiko rega kumenya nk'amateka y'indirimbo, niba hari icyo mubiziho. Indirimbo wayihimbye hari ibihe yari arimo, mwaba muzi? Si ngombwa ko tumuvuga nawe, ariko ibihe yari arimo nabyo mwaba mubiziho gake, kuko rega hari indirimbo iza swati ikaza asinziriye, cyangwa se mukicara nka komisiyo mukandika mufatanije, cyangwa se marayika akaza akamubwira ngo andika iyi ndirimbo. Iyo yaje ite? Ibihe byari bimeze biti? Niba ari umwe wayihimbye wayanditse, cyangwa se ari komisiyo yose, byari biri mu bihe ngo dusogongezeho gatoya badukurikiye. Indirimbo amateka yayo ndayazi. Bo indirimbo zacu hari izo duhimba muri komisiyo, hari n'umuntu umwe ushobora guhimba akazana muri komisiyo, justement komisiyo ikazishyira ku murongo. Nta ndirimbo n'imwe idaca muri komisiyo, ariko hari igihe ari umuntu umwe wagize iryo hishurirwa. Rero ndumva nzi amateka yayo ho. Uyu muntu yayihimbye ari mu bihe byiza, icyo cya mbere justement uhita ubyibwira, yari ari mu bihe byiza. Ariko niyo ndirimbo ifite amateka akomeye, kuko ndabyibuka ko yatubwiye yuko iyi ndirimbo yayihimbye hari saa 9 z'ijoro, saa 9 z'ijoro, kumwe umuntu ashobora kubyuka akisengera bisanzwe. Arimo asenga rero yumva biraje, yumva biraje. Yaranshekeje, yaratubwiye ngo yari aryamye mu cyumba cye, ahita asohokamo n'uwo bari baryamanye, ntabwo yigeze amenya igihe asohokeye, ajya mu kindi cyumba. Isaha imwe yonyine yari ayirangije. Urumva ko yari ari mu bihe byiza. Mu by'ukuri umuntu ajya guhimba ibintu nk'ibi ngibi Imana yamuteye iteka, hari ahandi hantu yamugejeje, yego. Okay. Imana ishimwe. Ni na byiza ko abantu bamenya n'ayo mateka. Yumvikana ko yari anaryamye koko. Ariko ahita areba no ko anaryamye mu mahoro. Ariko uzi ko ari byo. Turyamye no mu mahoro, yari aryamye itabivuze. Yego, bari turyamye mu Akomeza no mahoro. kuryama mu mahoro. Imana ishimwe. Hari abantu baryama ariko bakabura ibitotsi. Atari bya bindi byo kuvuga ngo ndasinzira nkabibura, oya, akaryama akabura ibitotsi kubera ko ataryamye mu mahoro. Imana ishimwe cyane. Ni byiza kubona abantu bamenya bya mateka.